mayoga nje n'icyo gisambo twahuye ndakibeshye ko ndi umujura turaganira maze gusinda yavuze ibintu byinshi cyane yanganirije ku byerekeranye n'umujyi witwa wa G yambwiye ati hari ahantu hafunzwe bihambaye cyane harinzwe ati hari agakarito k'umukara kitwa black box kari hano muri Mumbai niko konyine kahafungura ako ka black box ndi gupanga kukiba iyo black box nyibonye nahita ba biliyone yanagira za miliyari nyinshi cyane black box okay yavuze black box yega fande hari black box ngashe kuyiba wibuke niya bya birara bihambaye bihumura byo muri wa mujyi bita wa G wibuke black box nabo bashaka kuza kuyishaka muri Mumbai none igisambo kiri nakiri gupanga kuyiba niya aba mafia bahumura ishtamayna lighter iyi purike ndayikunda cyane antique niya kera deni missing part undonte inka nanga undede yari kubisa neza iza kuba ifite ikindi gice cyayo nuko yacitsemo nitonene ibintu purike kladanki ukuri Roy Group world's most powerful hari group bita Roy Group sendika abagizi ba nabi bikomeye cyane crimes ni apodaniki tusina world details ibecu bagiye bagerageza kubagarika ariko nibigire icyo bitanga bitwa ba Roy black box guri naho iyo black box muri kuvuga yafungura ahantu tubashije kuyibona Matam Roy Group ni India kirakunda abuca nibwo twabasha guhagarika ba Roy kuza mu Buhinde bivuze ngo kira gisambo kiduhaye amakuru meza cyane twari dukeneye iyo Roy Group yari yarabananiye none bamenye ko black box yabiri hano kira gisambo gisa nkaho kinzi neza twahuye impamvu yambwiye bira byose yari ameze nk'uri guhangana nanjye ameze nk'uri kumbwira ngo ninze mangane nawe kandi nagasi ko nta muntu ngiye njya mbabarira nta n'umwe umukobwa hano bamututse kare yaje kwiheba fane yabwiye turasamye urajya mu kabaro gasinda ininje ubundi mwabaye mute Jeninga